Umva mwana, ibyanjye byabaye ibibazo pe. Komeza umbwire, umunyarwanda mwiteze amatwi. Nyine urabizi cya kirahure umwana bamukubise. Ntunga cyangwa umufashe iki? Ko ni ikibazo gihari. Mabuja yaje kandi yarambwiye ngo umwana we uzigera ukubita umuntu ikirahure, kandi yarambwiye ngo ntihagira umwana urwana n'undi. Shangu nzahita ngenda. Rero nabuze ikintu nkora pe, kandi yampamagaje. Muri ibyo byose urimo urambaza uragira ngo njye ngufashe iki? Mu by'ukuri uragira ngo njyewe ngufashe iki? Nyine mabuja amubwiye ngo abana nibo barwanye yampitana, kandi nanone mubwiye ngo abana barwanye ndeba yahita anyirukana. Tukiri aho ngaho, uragira ngo njyewe ari njye ujya kukwitangira imbere ya mabuja mvuge ko ari njye wabakubise, ari njye birukana? Oya, ntabwo aricyo ndi kuvuga, ntabwo ndi kuvuga ngo ugende ubitangira. Abanyacyaro muzi ubwenge. Niko purengaho mbwira, wabaye iki ukagira urupfuko rungana gutyo utambwiye? Wabaye se ruriya rukozi wazanye ko rwatereye ibuye rw'urusara rwayo rukarinyasa? Ngo ngwiki? Ngo yagukubise ibuye? Ni gute yagukubita ibuye nta kintu mupfuye? Indambi. Agira indambi buriya ko hariya nasanze aguhetse pe. Buriya wasanze amaze kundya ibinyungu no kuniga. Arangije araguheka kugira ngo ntabimenye. Ntabwo wabonye apfutse se? Nabonye yagutwikiriye nkagira ngo urasinziriye, kumbe ni uku cyakugize. Kibaba we, hundukira bagikuye, uziko ijisho yari arikuyemo ariko arambona. Keretse urwirukanye. Nyine ntabwo ndi kuvuga ngo ugendanye n'ubundi uhita uvuga ngo niwe batumye barwana, ariko basi wenda ugende kwa mabuja nyine unyitangire. Sha abanyacyaro muzi ubwenge. Umuntu uvuye mu cyaro nta n'iminsi ibiri amaze azanye tekinike zo mu cyaro uzigisha umuntu umaze hafi umwaka mu murwa. Erega njyewe nize kurera abana. Wize kurera abana? Njyewe narabyize. Wize kurera abana? Njyewe nize kurera abana buriya njyewe mfite. Ntabwo ngiye ikintu kinanangaza tutarajya kureba ngo wize kurera abana. Ibaze ko tubana mu nzu imwe. Sinzi ngo kwita nirumva baguhamagara ngo pantaro. Pantaro ko ni ibiki? Njyewe nitwa Maîtresse Mensier Patino. Maîtresse Superviseur Engineer. Maîtresse Mensier Superviseur Engineer Patino. Nta nari musimbutse. Mbese amazina yose wayakuye he? Nyine narayigiye. Warayigiye? Urangije wiga ayahe masomo? Nize kurera abana. Wize kurera abana. Bahita bangira nyine Mensier Maîtresse Interrupteur nako Superviseur Engineer Patino. Mbwira, yagukubise ibuye bigenze bite? Uretse ko nura rusafuriya azarufata akarunogosa. Uruhe rusafuriya se kandi? Rumwe runini dutekamo iyo twabonye abashyitsi. Ngaho aho sinizaniye ikishi badi. Ngo nawe azakuruka. None waba uri karifiye. Nawe urabizi ariko. None abana barwanye. Warize kurera abana. Urega niwe kandi bavuze. Urega amashuri. Icyo kigo kiriye cyigisha rero sasa ubu nanjye nibyo nshaka kwiga. Ndashaka kujya kwiga koza ibyombo. Ariko ndimo ndibaza uburyo wiga kurera abana bakarwana. None nanjye ndashaka kujya kwiga koza ibyombo. Nkajya mena ibyombo nkawe. Ariko rero njyewe ikibazo ufite ntabwo ndi kucyumva. Njyewe nyine nakubwiye ni mabuja arampamagaje ibyo tunabivemo. Ngende mubwire ngo abana barwanye ndeba ye kandi ko twari kumwe. Ese twari kumwe barwana. Mbese bamukubita ivide ngera wewe bamukubita ivide nakubazaga ngo abana bari he, ngo bari hare ngo bari kuganira. Ariko niwe watumye tuganira tumara umwanya munini turi kuvuga amagambo adashinga. None si ibyo nge birandeba. Mbese ni ngewe bireba. Nese baramutse bishu mu bana ugomba kurera hapfuyemo umwe baza kubaza ngo ngewe ngo yarari hehe. Izo ubundi wanyitangiye ko basi ngewe nyitangiye. Urumva se nuko ari ubundi witwa nde? Ngewe ntabwo ngewe nitwa Kembo. Kembo. Nanjye sinzongera kukwita Kadogo, nzajya mwita Kembo. Noneho ngiye kuva uyu munsi abana bose noneho ngiye nzajya mbarera neza. Ariko sha ubwo urumva iyo mitwe ukuye mu cyaro uza kunteretesha umbwira ngo ntuzongera kunyita akadogo kugira ngo njye kukwitangira. Ese ubu ngubu ntibanyirukana ko uzajya woza ibyombo uri kumwe nabo? We niba kwirukane yego ntacyo mfana nawe banyongeza umushahara. None ugiye kuza batankase bakwirukane wajya umenya ubwenge. Nuko mbwiye none ugira ngo sawa sawa. Njye nawe ngiye kuzajya nywa icyayi cyangwa igikoma, ngitereka itasi hasi ntanyitera nkakufura nuko Imana. Uzana Prince na Tsukize nkabatereka urimo uramena ibyombo. Ibyo njye nabindeba. Ugira ngo twebwe umuntu amaze umwaka muri Kigali. Uraje ejo mu gitondo barakubwira ngo abana ngo bameze nk'inka yica. Umuteretse ara kuri kabyindi ngo amukubise ivide. Ayo magambo yose yayavuze ngo azaturoga. Mwirukane. Kireke reka ngihamagare. We Patino. We Pantaro Patino. Yazega nkubwire shabano sabana izi ni mayimayi ziba ari muri runo rugo. Reka nkugire inama nakubwiye ngo ni inyeshyamba n'abajanja wide bamugani nabibonye kanjye kwitaba nyine banyirukane ntacyo naniye ko bazayaguhemba yanjye. Ega mabuja n'ubundi akuzana nabonaga ataje gukemura ibibazo ahubwo nabonaga aje guteza ibindi bibazo. Nimwe bakozi twavugaga wogira ngo bakwirukana nibonera amafaranga njye ntuje. Kukubaza witabye ibi ni ibiki mbona ku mwana wanjye? Reba uru rupfuko rumuriho. Mabuja ni ukuvuga ngo ukuntu gahunda zari zimeze. Jewe akazi ndagakora neza pe. Biragaragara. Ariko bano bana nkuko nabikubwiye ngo baritonda, hari ukuntu bacishamo utuntu bakenderanya. Mushiki we Tsuki ni wa mugize gutya yamukomerekeje. Ushatse kumbwira ko Tsuki ari we wakubise musaza we akamugira gutya? Mubaze no kuri Imana n'umwana ko atari mushiki we uwo mugize gutya rataka. Pre ninde wagukubise? N'uyu. Prince ni jewe? Uraruwe wateruye ukankubita wabonaga ari umugati wamaye. Ngiye gukubita urubuye. Pre wakora impanuka ngashitani ukabwira mama wawe kuri ngiye ngenda gukubisa ibuye. Dore gukurinda kuzi. Nkorera Imana ntabwo nkora shitani. Wazanye rushe ngo uzazana amasafuriya y'umutogose waje kundira abana. Ndeka nkubwize ukuri mama Tsuki ntabwo ngiye ndikukubeshya pe. Kuko ko nakubwiye ngo ngiye uko wansanze metse umwana wabonaga mfite umutima mubi koko. Ubu si umwana wa mutogose ukamurya iki nako warumuhetsemo iki ko wamuhetse umurya ibinyunguti gusa ntiyabimbwiye se? Mama Tsuki wenda abana urabazi nawe Prince sinzi n'ukuntu yahindutse. Reka basi niba ujya ngo ngenda nakubeshya ngiye ngende nzane mushiki we wumve ko atari wamugize gutya nako. Genda umuzane. Gende muzane. Genda umuzane. Imana kizwa pe. Genda umuzane. Urabona Prince yakifata akaguhindura. Kiye mbanza nyizwe. Mbanza ukizwe mbere yuko akizwa. Pre wavugishije ukuri sinaguhetse. Ukuri kw'Imana nkubise urubuye. Kera gukubise urubuye. Wewe kuko twari inshuti koko. Mama Tsuki reka nzane Tsuki ariko muzane. Pre nukuri ujye uvugisha ukuri. Ngera nanagukoraho. Ntabwo nkubise bw'imigeri ngo usura ababaye, ngo urababaye. Kaho nyumvira genda uzane Tsuki mbabarira. Chikonji. Mama sinibyo nakubwira Tsuki. Tsuki ngaho uratabwira ubwira mama wawe ukuntu ibintu byagenze. Niko Tsuki ngiye kukubaza ikintu kimwe kandi ntumbeshye. Ninde wagize Prince gutya? Wikwirwa unigora reka. Reka Prince we. Prince sinzi n'impamvu ariko akumubaza nako nacyo mubaza. Rero Prince katwumvikana. Rwose nagukubise nanakubabaje ndi no kubibona. Ariko rero umbabarire ntugiye kubwira mama ko nagukubise kiriya gipiki urabyumva? Ahubwo hari ubwo ukeneye umuntu ukurera. Tugende tubashyire kiriya gikozi ko nanjye sinyikunda bate bakirukana noneho ubundi umva uzaza ukinira aho ushaka jaride yose urugo rwose uruzenguruke n'ibyumba byose uko ubishaka na televiziyo icana uko uyishaka nanjye ncana uko mbishaka noneho twisanzure nta gikozi dufite. Noneho ugende ubwire mama ati cya gikozi cyagukubise isarabwayi ryo mu mutwe nyine tukibeshyire bakirukane. Ariko rwose ntujye kubwira mama ko nagukubise irashoka nanjye yatanyica noneho nanjye narara nduvuye si byose none tuvukana. Ariko nawe ntuzongere kunyemeraho. Sinzongera kukwiyemeraho mba ntabwo nzongera kuvuga ko papa wawe noneho ananutse nk'agakirida nta nibyo nzongera kuvuga ko papa yabyibushye nk'iki. Twumvikane tubareho dukundanye nyine ako cya gikozi kibanze kigenda sibyo? Tubyumvikane ntugere imbere ya mama ntunyihinduke sibyo? Nkawe singuwa sarahari uzi sarabwaye yamukubise. Aha, ahubwo yarenda no kumwica. Azamurisha ingona ngo azamukaranga nimba umwana wacu yarabaye inyama. Ntumbaze. Tsuki ni njye navuze ayo magambo. Wowe nyine hari undi uhetse se? Cyangwa hari undi uri kubona uri iruhande? Ntabwo ari uwo mukubise ipiki, ntabwo ari uwo mukubise ipiki. Mukubita ipiki. Yewe umwana wa mama mukubita ipiki. Ntabwo ari wowe wamukubise ipiki koko. Katsuki wakoreye impanuka nka shitani koko. Mama Tsuki, njye ntabwo ndi kukubeshya pe. Njye ntabwo ndi kukubeshya. Icyo ndi kuvuga ni uko bano bana barwaye. Kandi ikintu cyabayeho nuko nane narangaye nagiye gufasha umukozi wundi yari yarambwiye ngo ibyombo ndetse no guteka biri kumugora. None ni nacyo reka nkunjirize ibyombo naho ubutetse. Nabaye nkinjiriza ibyombo. Nje nsanga Tsuki niwo kubise n'umwana ipiki. Ubu koko njye ko ndimo ndabirenganiramo koko Tsuki wavugishije ukuri koko. Ubu nibangirukana koko uzajya ukina nande? Geza mama pyoto pyoto ndavuze ngo mu minota itarenze 2 uruhago rwawe ure ukarenga ugenda wakoreye Imana koko. Nkorera Imana mvuze ngo iki? Basi njye nsabye n'imbabazi ngenda ndakwinginze reka basi ngenda mbwira wa mukozi naza akavuga yuko tutari turi kumwe ndi kumwinjiriza ibyumba ngenda atanahata naza akavuga ko ari wowe wamukubise ndahita ntanda ndaboneye cyane genda umuze. Erega bigeze mwamarayika se waterura ibuye ukarundi. Ariko pure uri kunshinja ngo njye nigeze gutera ibuye wewe nyine njyewe Prince. Basi uri Prince winditse Prince. Genda umuzane abo nibyo mwigize. Kembo. Nawe usigaye ukubita utuvugiriza wariyemeye niba ari uko usigaye uhorana amasafuriya. Ese urukumbaza iki kandi? Nawe njye warirase ngo wageze i Kigali ubona amasafuriya arenze ane yose atariho imbyiro. Abakozi bo mu rugo mwarakize nawe. Mva. Patino reka nkubwire. Reka kuvugira mu marenga umuntu nyazira undi. Gira vava nigendere. Urashaka iki se kandi none? Suza ngo umuntu nyazira undi. Hari uwo nzi twari duturanye yaneye 1 2 3 4 5 yishwe na sida y'inganda yitwaga ngo Sorola BI type direct. Izo ni inyu. Umva se ngaho ngo ujya nuntabare dore byakaze. Kuva ryahise ngutabara ko none rumana yawe. Bagiye kunyirukana bwe nuntabare. Kuva wabaho ngo niguvuze ijambo rizima. Gakira France byakaze. Ubu none ukeneye ubufasha bwawe. Ariko ntibyo bikubwira mwana ibintu byakaze. Ko mbagira ngo ntebyeho gake. Mabuje kumushaka umva se ndanye mfite shuguri byombo banze wumve. Ba bana baravuze ngo nijye bakubise ngo yapiki. Okay. Narakubwiye ngo ujye ufata umwana umwe nimba uri kugira ikintu ukora umumukikira undi nawe ushaka hano yamumujijishiriza wanze nyine se tugende vuba vuba yakumva. Kandi urabizi ko abana bakubitanye turi kumwe hariya birabe byane biba amaraso humura rwose. Wibuke ko mu bataha sindi kumwe nawe sinkuzi sinazanye nawe. Nawe utagisakoza usigaye wariyemeye. Nukuri kumbwira. Nukuri kumbwira. Tugende untabare ndabizi ntabwo ndanarakaye kwanza. Oya wowe uritura ukanyurira ndakuzanye njye no kugutangira ubuhamya nurangiza unanyurire. Ukuntu uteka ukaba udasa n'ibiryo ari byo bintu bitangaje. Wariyemeye. Ako tugende mwana. Urimo urambaza iki wowe? Urumva amagambo yose uri kumbwira hejuru y'ibintu uje kunyanjwaho. Mbwira ngo urumva ngo Kembo mwana wa mama ndagusabye. Cinya inkuru umbwira ati ndagusabye nshaka akazi. Nguheshe akazi. Okay, nuko ndagira ngo tudutebye ariko mwana wa mama ndagusabye. Okay. Abana kandi urabizi ko nanjye niyo bananyirukana n'undi nubwo bakongeza akora abana bazakomeza bakubera umutwaro. Nose uzabarira se unoza n'ibyo mbona koropoteka. Uzi imitwaro nikoreye wowe. Uzi komeze nanjye nkuri ku musaraba ni mu rugendo wowe. Niba ari ukora mu gikoni usigaye wiyembe ubusa nawe mu gikoni yabaye igorogota tugende ntabare. Okay, ntaribeka tugika ikariva ari tugende wagisambo tugende ntabare. Mabusha. Ngaho Kembo nguyu mubaze ko tutari turi kumwe. Kembo ngaho mbwira. Ninde wangiriye umwana gutya? Ibi byuye ni biba amaraso. Ese ibintu byateranyije umuryango gutya ni nta nubwo mbizi mabuja. Ngo iki? Nse urambye ngo ninze ngo nyereke mabuja. Nimunsobanurire menye ukuntu ibintu. Ntabwo ubizi se ubu tuvuge ko utabona iki gikomere. Hense rero sinzi ukuntu njye nakubwirana. Uyu Patino rwose yarimo aramfasha koza ibyombo. Tugiye kumva twumva hano dufitemo nimba ari umujanja wibi nimba ari umuki twumva umuntu ngo ba tugarutse dusanga umutwe wabaye nk'igisate cy'avoka. Nuko byagenze tukuza amana agira yamukubise nka Boko Haram. Ntabwo kumva twumva ikintu ngo wa Ntutugarutse dusanga umuntu ari kuvirirana amaraso. Tujya tumujyana kwa muganga. Niko Tsuki, kuki wambeshya? Mama nawe urebye nta mukozi dukeneye uturera. Nta mukozi mukeneye ubarera. Murashaka kwigira inyeshyamba mbese ntimukontororwe. Cyangwa uragira ngo ubone uko uzanyicira umwana. Reba ukuntu wamugize. Uwo muhungu se waroroshye. Nta n'isoni. Mwigendere. Namwe ibyanyu ndaje mbisubire. Urakoze mabuja, urakoze. Naho ubundi uwo mukobwa umwitondere. Uwo nguwo nabonye ari nk'umusomali, n'umujanja w'ide mu bantu. Genda, genda.